turabasuhuje bakunzi ba radio na televiziyo ikamba, muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara ubasuhuza kandi ubifuriza ibihe byiza. FPR imaze kubona ko byose bishoboka. Wow, ntago nari nzi ko FPR izicara ngo yicare mu gihugu cy'u Rwanda ibone abantu batangiye kuyisezeraho nta muntu agiye kubabohoza, bya bindi bita kubohoza abanyamashyaka. Umuntu akicara gusa akavuga ati umva ndambiwe kwicara muri biriya bintu, ndambiwe kwicara muri ibi bintu, akabisezera akavuga ati bye bye FPR, bye bye, tumaze igihe tubana ariko rwose ndasaba divorce. Ni nayo topic uyu munsi turi buvuga tuti ese FPR izemera divorce cyangwa izakomeza gufata abantu ku ngufu. Tuzi neza yuko abanyarwanda benshi nubwo hari bake batangiye kugaragara mwagiye mubibona, ntabwo turi bubivuge, turi bujye kubijyamo cyane. Ibiganiro bisohoka ku mateleviziyo ari mu Rwanda murabibona, aho abanyarwanda bavuga bati ibyo FPR dukorera birutwa n'ibyo biruta ibyo interahamwe zadukoreye. Abandi bakavuga bati turarambiwe kuguma twicaye muri ibi bintu, turabisezeye FPR yaraduhemukiye. Abanyarwanda batangiye kubivuga, ariko abavuga navuga ngo ni akantu gato cyane ugereranyije n'abanyarwanda bifuza gusohoka muri kiriya kigali. Hari abanyarwanda benshi tuganira mu gikari bakavuga bati twabuze aho tunyura, twabuze aho dusohoka. Kandi mwibuke neza yuko abasohotse mu Rwanda bose bagahunga, bahungaga FPR. Ni ukuvuga ngo buriya nubwo tubara bo mu Rwanda abantu bakavuga ngo ni ibitangaza gusa, ariko buriya FPR abantu bayishize. Iyi mibare yose mubona iri hanze y'abantu b'impunzi babaye mu Rwanda nyuma ya za 94 kuzamura, ni abantu basohotse biguru maguru ya sarwaya bahunga FPR. Kubera yuko FPR iyo bageze hanze bakayibivuga, impamvu byo mu Rwanda tubibona ko ari igitangaza ni uko abo mu Rwanda iyo babivuze bari mu Rwanda abantu baravuga ngo ari bubice ngo bari bugire gute, abantu bakibonamo nk'igitangaza. Ariko twebwe twabivuga turi hanze tuvuga tuti FPR twayisezeyemo, FPR iti ni abajura, ni abicanyi, ni interahamwe, abo ngabo ntacyo umuntu abivuga. Ariko tukiri mu Rwanda ntabwo batwitaga abajura, ntabwo batwitaga interahamwe. Yewe dufite na rekodi nziza zituruka mu nzego z'ubutabera bwabo cyangwa ubutareba bwabo zigaragaza ibimenyetso ko twavuye mu Rwanda turi clear, turabe ntacyo twibye, ntawe twibye. Hari abo nyambona babikoresha bagashaka gusebya abantu kandi bakabikora, bazi neza ko FPR ibeshyera abantu, bakazana za rekodi ngo abantu baribye, ngo abantu bagize gute, nyamara batazi ko twicaranye za rekodi z'igihugu cy'u Rwanda zigaragaza ko nta kibazo twavuye mu Rwanda dufite. Rero FPR turibaza ikibazo uyu munsi, buri wese ari bubone umwanya wo kugisubiza. SK cyangwa FPR izemera kureka abanyarwanda ya ndahiro twavuze ubushize barahiye, iyo ndahiro bakemera bagashanyura cyangwa bagaca iyo ndahiro, FPR ikareka abantu bakigendera mu mahoro, cyangwa izabareka izakomeza kubagwatira kubafata ku ngufu? Kubera yuko ubu ngubu abanyarwanda benshi FPR imaze kugenda ivuga hirya no hino ko ibeshejweho n'abanyarwanda, ko abanyarwanda aribo batuma yicara kuri buriya butegetsi. Turareba rero koko niba abanyarwanda aribo bashyigikiye FPR, akaba aribo bayiha imbaraga. Niyo mpamvu agatsiko ka FPR kamaze kugera mu marembera, gafite ibibazo bikomeye cyane muri iki gihe, aho umunyarwanda ku maguru ye yombi mu gihugu cy'u Rwanda avuga ati ndarambiwe, dore igihe nihanganiye mwaratubeshye. Ibyo turabiganiraho mu kanya. Ariko ikindi tuza kuganiraho ni ikintu bita indahiro ya FPR. Ushize twabiganiraho mu kiganiro ntitwabyinjiramo neza cyane, ariko turaza kubiganiraho neza. Indahiro ya FPR. Indahiro ya FPR, abantu barahira, hari ukuntu abantu bavuga ngo mu by'ukuri ngo barahiye ngo bazacibwa umutwe. Ariko nagira ngo nibaze ikintu kimwe kandi buri wese agitekerezeho. Ni nacyo uriya musore ejo bundi yavugaga, avuga ati uriya musore wa Kicukiro avuga ati nyamara abayobozi mwaratubeshye, ibintu mwatwijeje, ibintu mwabwiye abantu bakaza babasanga mwarabitatiye, mwebwe mwatatiye igihango. Kuko burya iyo abantu bagiranye igihango bakagirana indahiro, haba hariho ibice bibiri.
hari igice cyurahira, hari n'igice cyurahiza. Mu rwego rw'amasezerano muba mugiranye, hari ibyurahiza abagomba kubahiriza, hari n'ibyurahira abagomba kubahiriza. Hagati yabo ngabo harimo umwe wigiza nkana, hagati yabo babiri baba baburana harimo umwe wigiza nkana, harimo umwe uvuga uti jyewe ndaje nkubwiye imigambi yanjye, dore ibyo ngomba kuzagukorera, dore ibyo ngomba kuzakugezaho, hanyuma ngwino unyoboke. Ariko kugira ngo nemere neza kunyobotse, dore indahiro ugomba kurahira. Wa wundi nawe urahira akavuga ati maze gusuzuma imigabo n'imigambi, mujya mubyumva neza, maze gusuzuma imigabo n'imigambi ya FPR Inkotanyi, ndahiye ko mbaye umunyamuryango wa FPR Inkotanyi. Ntabwo rero FPR igomba kugihagarara hariya ngo ikorere valuation barahiye gusa, ariko yo yarahije itishimira ko abantu bayikorere valuation. Ngaha ikibazo cyanjye gishingiye, ngaha urubanza rwanjye rushingiye bwo kuvuga ngo iyo dukorere valuation FPR, ibyo yasezeranyije Abanyarwanda, ibyo yasezeranyije abanyamuryango bayo, ibyo yasezeranyije abantu Abanyarwanda bose bavugaga ko bayisanze, amashyaka, imiryango, Abanyarwanda muri rusange, eske yarabyubahirije kugira ngo ibone guca ku ruhande yenyera mu cyamo ijye kubwira abanyamuryango bayo ko batatiye igihango ko izabaca umutwe? Niba rero tumaze kubona ko hari abantu bavuga bati FPR ibyo yadusezeranyije ntiyabyubahirije, baba bari hanze, baba bari mu Rwanda, igikuru nuko noneho ngo ababurana ari babiri umwe abayikiza nkana. Ubu igikuru nuko FPR yemera ikicara hasi Abanyarwanda bakayicira urubanza, nuko nayo yigize ka butindi ko ari igomba gucira urubanza abantu bose imyaka 27 irashize, nayo niyicare tuyicire urubanza, yicare yara ku ntebe y'ushinjwa nkuko nayo yicaza abandi ku ntebe y'abashinjwa ikanabandikisha amabaruwa asaba imbabazi, nayo niyicare ku ntebe y'ushinjwa. Abanyarwanda tuyicire urubanza kubera ko iyo ndahiro abantu barahiye igomba kuvaho, igomba kuvaho kandi ikavaho yerekanye n'induhemo. Ntabwo bihagije gusa gusezera muri FPR, kuko hagomba no kubaho kwishyuza imbaraga abanyarwanda bashyize muri FPR igatatira icyo gihango yo hubwo ivuga ngo abandi batatiye. Hagomba kubaho accountability, hagomba kubaho SKFPR ibyo yinjiye mu Rwanda isezeranyije abantu yarabikoze. Abantu ntibakabitinye, ntibagatinye kuvuga ibyo bintu ngo bumve yuko ngo hoya ngo buriya ngo nimbivuga ngo baravuga ngo ndi Inkotanyi, ngo ndimo gushaka kuburana, tugomba kuburana na FPR nk'uko twaburanye na MRND, nk'uko abantu baburanye na MDR, abo bose tugomba kuburana nayo. Nk'uko FPR yaje tubwira ngo ije gukuraho MRND ngo yarananiwe, ngo yaribye, ngo amazu, ngo hehe, turashaka ko none FPR nayo Abanyarwanda bagaruka bakavuga ko bagiye kwikuraho kubera ABCD. SKFPR ko mubona ko Abanyarwanda bamaze kwirambirwa, baba bari hanze nabo mu gihugu imbere, abo hanze bo bayirambiwe kera ko bayihunze, abari mu gihugu imbere nabo baravuze bati kama mbaye ko byagenda kose batwice, batureke, baduhambe, badufunge, bagire bate tugusizeho FPR. SKFPR murabona yiteguye kurekura bari abanyamuryango bayo, cyane cyane ko bavuga ko batarahabwa ibisubizo cyangwa izakomeza kubagundira no kubafata ku ngufu ikomeza ibiyitirire nk'uko isanzwe ibigenza. Reka rero duhere ku badamu nk'uko bisanzwe bigenda. Marie Jeanne, ijambo ni ryawe. Urakoze Jean Paul. Ugize uti ngo se ngo Abanyarwanda FPR yiteguye kureka ku komeza gufata bugwate Abanyarwanda cyangwa abanyamuryango cyangwa njyewe, kuko ntekereza ko ubundi Abanyarwanda bose batari bakwiye kuba bari muri FPR, cyane ko batubwira ko bafite andi mashyaka. Ariko nk'uko tubizi nta gitangaza kirimo amashyaka ariho ku izina, ariko mu by'ukuri FPR yiyise ngo moteri y'igihugu. Iyo moteri rero njyewe ku bwanjye yaragonze ntikiriho. Ikibazo ni Abanyarwanda bataramenya ko icyo kigare cyarangije guhirima, moteri iyobora ntayikiriho, yarakwamye. Ubwo rero kugira ngo bareke gukomeza gufatwa amatekwa n'ikintu kitakiriho, nibo bari bakwiye guhaguruka bakayisezerera. Nk'uko uriya musore nabonye avuga ati reka ku muryango warandeze ndakura
dore ko ngo ari umuryango si niko ngo babyita umuryango warandeze ubihira amashuri mba umusore none ngomba gutandukana nawo tari ugutandukana nawo ariko ubundi uko dusanzwe tubizi iyo umwana akuze aragenerwa hanyuma akubakirwa agahabwa ibigomba kuzamubeshaho nawe akubaka undi muryango we rero ngo yitandukanyije n'uwo muryango ariko ntekereza ko wa muryango utari witeguye kumuha ibizamubeshaho njye niko nabibonye none rero ikibazo nubwo njyewe ukimbajije gutya nkabanzi ko yenagiye ntari iyo FPR nyifata nk'umuryango kandi ubundi umuryango ubundi nta nubwo ugomba kumutsindirana ntabwo abanyarwanda bose bakabaye umuryango w'umutsindirana mbona rero divorce ubundi iroroshye gutandukana biroroshye ikibazo niba wa muryango udashaka kurekura abana bakuze wibagiwe ko bakuze ugishaka kubafata nk'ibitambambuka aho niyo ikibazo kiri ni naho umunyarwanda wese uyu munsi yagatangiye kwibaza ariko koko aba bantu bakomeza kutubwira kudutsindira uwo muryango ese ubundi mbere y'uko baza nta miryango twari dufite niba twari tuyifite rero aba bakaza bakayitesha agaciro bakayisuzugura bagashaka kujya hejuru y'ibintu byose ubu koko turacyafite uburenganzira bwo gukomeza kubemerera nyuma y'imyaka 27 cyane cyane turebye naho batugejeje mu myaka 27 aho u Rwanda rugeze uyu munsi ni hamwe bavuga ngo umwana arira nyina ntiyumve umunyarwanda ararira wa muryango se ukuriza waguhogoje wagushavuje utagituma uhumeka hariyo umuryango hari impamvu yo kugira ngo ukomeze kuwihambira nubwo babafata amatekwa nubwo bakomeje kubafatisha igitugu rega twakujya tunabitindaho FPR irabizi ko nta bubasha na buke bwo kugira ngo abantu babe barayitabiriye urebye uko yinjiye mu gihugu uko yatwigaragarije urumva ubundi yababa abandi bantu baza kuko bashaka kubaka umuryango bari gukora ibintu bakaza bitabira basabana n'abantu babereka urukundo ariko bazanye umunabi bazanye ubugome bazanye ubutiku bazanye ubutiriganya ubutindi bw'amoko yose umunyarwanda utigezamo njye nicyo nabo hariyo umuryango noneho kandi uko imyaka igenda ishira bwa butindi bukagenda bwiyongera uko bagendaga biyongera ubushobozi bagendaga bongera ubugome bibwira ko ngo ari byo bibaha imbaraga noneho abantu wa muryango bakawuramo ububi n'ubwiza nyuma rero imyaka 27 icyo ni ikibazo twese tugomba kwibaza FPR yo ntacyo njye nyibaza kuko n'ubundi sinigeze nyibamo sinigeze nanayemera n'isogonda n'imwe rwose Imana imbabare nzajya mbivuga nayemye binanejeje kuko nagiriwe ubuntu njye n'impuhwe nagiriwe ntabwo mvuga ko ari ubundi butwari ariko Nyagasani yarandinze andinda kugira aho mpurira nabo ari nabyo uyu munsi bimpa imbaraga nkaba mvuga nti muntu uwo ari we wese n'uwo wagiranye begeranye bakagirana ibyo bihango ngo bite ibihango ntazi ibyo ari byo ukuntu umuntu ajya kukubwira ngo ngwino tugirane igihango koko dufite ibintu tutigeze tugiye ntabwo bizi ibyo bintu iyo wavuga ibihango njye mba numva ari ekanje umuntu aza kumbwira ngo ugirane igihango nawe gute igihugu ubundi kigira amategeko akureba kandeba noneho ubuyobozi bwo bubereyeho kugira ngo bufashe butume amategeko yubahirizwa mbese bube ijisho ryari ryategeko kugira ngo hatagira urengera none bo baraje ibyo byose babivanyeho ngo ni igihango ugirana nawe isezerano kandi iryo sezerano ni uryica umenye ko nzaguca umutwe umenye bavandimwe ni ibintu bikomeye birenze ubwenge birenze n'ukwemera ariko FPR gutandukana nayo iki ni igihe cyo kora igishimishije nuko abana bato urubyiruko
ari rwo rugiye gufata iya mbere ukavuga bati no ibi turabyanze ba bandi bakuru baje batoza ya matwara ya kidayimoni batarabasha kwigobotora ahubwo bari gushaka uburyo bongera kugira ngo babatwikire batabona mu by'ukuri wa mwobo kwa kuzimu bari kujyamo ikiza abana byo byose barabibona bashaka gukomeza kurindagizwa no kurindagira nibafata iya mbere bahaguruke bitandukanye nayo nubwo ititeguye ntekereza ko ititeguye ahubwo yaratunguwe murakoze urakoze cyane urakoze Marie Jeanne point yawe ndayumva uravuga uti njyewe nta nicyo FPR nyibaza ariko ubu ngubu twibuke ko hari amamiliyoni n'amamiliyoni y'abanyarwanda bari muri FPR donc ni ukuvuga ngo ubu turimo turasova ubuzima bw'abanyarwanda FPR yafashe bugwate ubu turikura aho turi tujye mu ikote ry'abo banyarwanda noneho duhindukire tubaze FPR tuti wowe FPA ko wavuze ibi nibi abanyarwanda ukomeje kubagwatira kubera iki kw'ibyo wabasezeranyije utabibahaye niyo point yanjye kubera ko FPR nta muntu n'ubundi uyijyamo ayikunze ayijyamo ku ngufu abayigiyemo bayikunze n'abazanye nayo bayishinganye nayo benshi turi kumwe hano hanze abandi nabo birirwa babuguza nkatwe twese bavuga ko yabahemukiye bivuga rero yuko uwatati igihango ari we FPR ntashaka ko babivuga ntashaka ko ibyo bintu tubibona FPR abantu yita ko yarokoye irimo irabica bamwe yatangiye kubica kuva muri za 95 igenda batsinda mu nkambi za Ndera za yose nta muntu n'umwe itakozeho uyu munsi n'uyu munsi abari muri prison abari hehe bose barashinje FPR ijwi ryose rizamutse ritaka FPR irarifunga irarizimya kugira ngo abantu batayishyuza ibyo yasezeranyije abanyarwanda erega isezerano ni isezerano buriya ntabwo njyewe mu banyarwanda bari mu Rwanda nshobora kubarenganya cyane kubera ko FPR ifasha ubutegetsi ifite akaboko kari ku butegetsi iyo ifasha ubutegetsi ikaba yica igakiza nta muntu n'uyu n'umwe wihagarika yaba n'abanyamahanga yewe sinumva ukuntu umuturage wa rubanda rugufiya uri hariya babujije guhinga ibijumba babujije gutera urugi ku nzu ye babujije umwana kujya mu ishuri bimye ikarita yo kujya kwivuza azaresista kuri FPR ifite ubugome burenze bungana buri ahubwo uyu munsi ni ugufashijwe irya wa muturage wafashwe bugwate urimo gutaka abantu ntibamwumve urimo kuvuga ati nyamara mw'abantu mwe mwaje muvuga ibi mwaje mukora ibi ariko nta kintu twari twabonye ahubwo mwarushije ubugome abo mwasimbuza madamu Irimine nawe watubwira wagira icyo utubwira Marie Jeanne waravuga ati njyewe FPR iyo ngiyo n'ubundi ndaye nta niyo nagiyemo ahasigaye nirekura abanyarwanda nibyo koko wowe tuzi ko wagiyemo tuzi ko wayibayemo waranabitubwiye mu biganiro bitandukanye turagira ngo utubwire niba ubona FPR koko yiteguye kwemerera abanyarwanda gatanya nk'uko twabivuze abantu benshi ntibazi gatanya icyo ari cyo ariko gatanya ni kwa kuntu abantu bajya kuburana umugore n'umugabo mu rukiko bakavuga bati mubanze mugende mubitekerezeho nyuma y'amezi atandatu muzagaruke bakongera bakagaruka se ntacyo mwibwiye hagati aho ngaho tiwoya aracyarara mu cyumba cye nanjye ndacyarara mu cyanjye bati mufata ndatatu bakongera bakagaruka se nta kintu mwibwiye batashwe bakongera bakagaruka ubwo rero FPR ibyo byose byarabaye ntako itagize yajyanye abantu mu ngando yigisha ntuza manifesto yayo yajyanye abanyeshuri yajyanye ababyeyi yajyanye abakozi yafunze itangazamakuru ifunga societe civile nta kintu na kimwe itakoze kugira ngo yongere yigarurire abanyarwanda ariko imitima y'abanyarwanda iravuga ati oya turarambiwe uratubishye ni ibinyoma ijambo ni ryawe nawe ugira ikitubwira kuri iyo divorce ya FPR idashaka gutanga nyamara abanyarwanda barayifuza umuryango ugirwa n'umubyeyi w'umugore umuntu akagirwa n'umubyeyi w'umugabo n'umwana uyu munsi abana ba FPR ni abahe rero umubyeyi abyara abana babiri akabyara batatu akabyara bane
ariko abana bose bahurira ku sahanire bagasangira utagize ukwita akaboko ari n'ubonye uryagagura cyane ushaka kwambura abandi ukagerageza kumurika akaryagahanga ariko ukagaburira n'abandi utagize utera njuju rero iminire nagira ngo nkubwire gatoya nta guce mu ijambo ukomeza aho warugiye FPR ubu yahinduye ikintu kitwa umuryango ubu ngo umuryango ntabwo bakikorera description nk'uko bivuga bavuga ko umuryango ngugizwe umugabo n'umugore n'abana n'umukozi wo mu rugo bamufite n'abashyitsi ngo babaho ngaho na bene wabo w'umugore cyangwa umugabo baba muri urwo rugo ngo niwo muryango donc umuryango wabo batatu ntabwo ukibaho wakomeza nako nshaka kongereraho nibyo nari ntangiye guhera aho ngaho nshaka kuvuga umuryango uko wari umeze ariko uyu munsi wabaye icyorezo ntabwo turi umuryango umuryango unigabo ubyaye nubwo nta bubyeyi bwa ariko nyine twawushushanyije nk'izina bihitiye iyo FPR ni yayindi isigaye yica abana urubyiruko kandi yitwa ko ari umuryango nta mubyeyi wigeze wica umwana we kirazira nta mu FPR isigaye isambana nta mubyeyi usambana n'ababyaye cyangwa ngo asambanyisha abana be ngo abahereze ibisambo bisambane nabo kugira ngo akunde abone inono uwo ni umubyeyi gito niho nyine navuze ngo nta bubyeyi bwayo uhereye ku bintu byose byitwa umuryango n'abagize umuryango bikorwa ntabyo yigeze uyu munsi ni ikirura ni icyorezo ndagira ngo nsabe abanyarwanda bose ujye muvuga ngo ni FPR nta muryango umuryango nyarwanda ni gahutu gatwa gatutsi uyu munsi nk'uko twari tumeze niho umuryango twari dufite barangije baraza barayabyiyitirira basenya umuryango nyarwanda wari dufite igihugu cy'u Rwanda ni muri uko kwe ngira ngo nshishikarize buri muntu wese mbere yuko ninjira wenda mu kiganiro ko nta muryango wa FPR ufite ni nyamunsi ni ikirura ni icyorezo cyaje kumara abanyarwanda ariko kiyandika uruhu rw'intama kigaragaza ko ari umuryango ntabwo tubabwire ngo nta muryango wa FPR hari ukivuze ngo mu bijyanye n'uko bijyanye na divorce FPR imaze igihe hari nk'uko ari bitarajya hanze byari bya bindi byo kujya hariya ngo tunegosiye ubundi mu nkiko iyo wagizemo deparasiyo bakora divorce baba umwaka kugira ngo agire uwisubiraho cyangwa se ntihagire uwisubiraho byaba byanze mugatana igihe rero kirageze FPR abantu baracecetse baragerageza barwana intambara barahendahenda bafata mu kibuno yica abantu baraceceka ifunga abantu baraceceka ifunga abantu baraceceka konsupi musomu vurema fatike musomu tere fatike n'abanyarwanda barananiwe abanyarwanda barananiwe gupfusha ababyeyi barananiwe abarimu barananiwe gukomeza umuntu dikitature yagutwaye ibintu byo kutitekereza turabihaye rero divorce rero ya FPR n'abicanyi babo hakenye ureka bajugunye imyego yabo bagende bayambike abo bazizimye twebwe dukeneye kubaka gakondo yabo mbehe uyu munsi wawita umubyeyi ntukeneye gucuka umuntu agira igitekerezo cye kuki se ugomba kumva ko umuntu azaguma agendera ku bitekerezo byawe hari ibipfuye hari n'ibyubaka cyane ko nta n'ibyubaka bafite FPR uyu munsi yakagombye gukorwa n'isoni gukorwa n'ikinyara ikaziba impamvu ni iyi aho yahereye kuva muri 87 yigisha FPR uyu munsi iracyafata abantu ku ngufu ngo barahe hakabaye ari umuryango rero uyu munsi buri muntu yajya ajya gushakisha FPR nanjye mu ndagize ngo umunyamuryango yakagombye kubera isomo uyu munsi gukubita agafuna abantu banze kumenya umuryango umuntu wo nigume hamwe na ba bandi baraye ari kukubwira batirekana byari magera byaragiriwe wa mugabo rwose ndi nyuma shitani
ibi ndabishimira abanyarwanda benshi ngabo David namukurikiranye o muri bugesera menye ari bugesera nishimye ikiganiro nagikurikiranye ndishima birandenga ndavuga ngo ntabwo ari wenyine buriya na bene nyine n'abandi n'abandi ntabwo ndi kumuriza ngo bamwice ariko amarangamutima ye na nyarwanda bose yagaragariye muri cyane cyane abanyarwanda ndashima Rashidi yarababaye arashyira umutima bigera ubwo agera aho araruka n'abandi. Uyu munsi rero FPR yakagombye kuziba itopiki na manyo munsi twagombye kuvuga ngo se yakagombye guceca ubwo yakagombye kuva mu rugo imumva ntabyo kuyisaba nta negosiyasiyo nta mishyikirano yishyire hasi agapira abandi bagakina kuko yarana idamangira duvuga ati banyarwanda ndabaka mugende mupfe yewe nababwira ukuri ko muhaguruka mugaranye uburenganzira bwawe shima cyane abari mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane nibo ndi kuvuga kuko nibo bari hejuru y'akantu bari ku mugozi umugozi nimuhurireho bazike muturitse kuko nubwo umuntu umwe ntabwo azabasha kwikubira mushyire hamwe imbaraga mufatane urunana muvuge ukuri mumene ikibyimbye hanyuma twigobotore rero ntabwo njya muri byinshi wenda hari n'abandi ntabwo nabonye kuko naje ngerewe aho nayo nagiye ariko icyo nshaka kwereka hari intwari z'abantu harapfuye u Rwanda hari abana bameneye igihugu amaraso babeshwa ko bagiye kuhoza abanyarwanda kumbe bamenye amaraso baherekeje intumbi za mutika bazanye yango iri mu kirangantego cyabo ije kuboha abanyarwanda uyu munsi n'abandi nimwemere muyamene kuko ikirura kirugarije kigiye kudushwanyaguza ariko abapira gushira uzasigara azavuga amateka n'umusaza n'umuzukuruza wacu azaragwa igihugu cy'amata n'ubuki banyarwanda banyagikongoro banyagiteni banyaruhengeri banyacyangugu banyabutare banyabyumba na kibungo imana yaravuze sinzima mudafungura amaso muhagurukire rimwe ntabwo uriya mugabo aba yaje kubera ko yatsinze ntabwo aba yaje kubera ko ari yabuze icyo avuga ziriya ni amatara ari ku murwa mufate amatara mubakurikire mu gihugu cy'u Rwanda kuko biri mu mwijima muri iki gihugu tugeze mu mwijima w'icuraburindi duterwaho n'icyago cya FPR iyo ngiye kuvuga FPR intamenya ntibyo umugenzi akaboko kamanitse karahira FPR nuko ngakunda kakagombye gucika kuko benshi bamanika ku kaboko uko tutaca amaboko yacu rero reka tuyacagagure mu mitima tujugunye twiyambure urubu rw'imbwe batwambitse twambara urugo rw'amahoro twambara amahoro twambara guharanira musenzerere indato musenzerere igihango kibaho cya FPR igihango kiriho ni ukujya inama yo kugica igihango cyahozeho kera kuko cyahozeho umuntu akavuga ngo anywanye n'undi ugasanga ntawaye muti nicyo gihango cy'abaga mu banyarwanda ubu ngubu igihango twari twarahanyere pe tutabizi ni igihango cyo gucika ijuru burandeye ubwo bucuti twagize tutabizi imana itubabarire n'undi wese abubwiye tutabizi imana imbabazi hanyuma tube muri icyo gikonoshwa cy'ubwoba muve mu bwoba muri gutangwa na FPR hapfumwe babiri basigaye byanga byakunda irimo inurakoze ibitekerezo byawe byumvikanye ijambo ni iryawe bwana Tarisise murakoze bwana Jean Paul kundi ijambo ikibazo kibazwa niba FPR ishobora kurekura abo yise abanyamuryango bayo kubera ko batakiyikeneye muravuga muti umuryango FPR ariko nge ntabwo mbonamo umuryango
kuri njyewe FPR nyibonamo nk'idini kandi rikaba ari idini rirwanya Imana. Iryo dini rero rirwanya Imana hari abantu barigiyemo. Urumva ko kugira ngo umuntu wundi atinjwe kurwanya Imana ni ikintu gikomeye. Abarigiyemo n'abagiye bajyanwamo ku ngufu ku buryo abenshi batagiyemo bazi ko hari ingaruka, kuko yari yagiye babeshya ko Imana aho itegeka Imana itahagera, ko ari yo Mana yabo. Ubu rero abamaze kugera muri FPR bazi ko basanze Imana, baje gusanga ko ya Mana idashobora kubarinda, babona n'ijisho rya ya Mana bemeraga ribakurikirana aho bagiye. Ibyo rero biri kubatera ikibazo nyine, bakavuga bati iyi Mana yatujyanye ikaba idashobora kuturinda, iyi Mana yatujyanye ahangaha ikaba idashobora no kuturekura, kandi Imana yacu ikomeye iradukeneye, iragenda gute? Nta kundi bigomba kugenda, kuko FPR niba irwanya Imana kandi ikaba idafite ubushobozi bwo kurwanya Imana, abo ngabo ishaka kugira ingwate Imana igomba kubabohoza ikabakurayo. Nta kindi rero gishoboka ni uko abazi Imana nyine bagomba kuyibwira, bagomba kuyibwira ukuri. Ubundi ushaka kwikura shitani bavuga uti ndakwanze n'imihango yawe n'ibyawe byose ndakwanze. Igihe rero bazatinyuka bakemera kugarukira Imana bakabwira bati shitani turakwanze n'imihango yawe n'ibidukoresha byose turabyanze, shitani nta mbaraga zindi azaba afite zo kubagumana, azahita barekura kuko azabona ko bikomeye, kuko nta kindi kiba gisigaye. Iyo batinyutse kubimubwira ni uko baba bafite imbaraga, izo mbaraga ziba zihari. Iyo batinyutse kubimubwira no gusohoka iwe biba byoroshye cyane. Abagiye rero kwa FPR ni bya bindi bavuga ngo ushaka urupfu asoma impyisi, basoma impyisi ariko nyine abatarayisoma ubwo babaye barebera birinde kuyisoma. Abayisomye nabo kandi ubwo nyine inzira iri kuboneka, nababwiye ko nibabwira Satani ati turakwanze, Satani azabarekura. Ikindi ni uko Imana iri gukora ibitangaza ko yiteguye kubohoza abana bayo, kuko ntabwo ishobora kureka ko abana b'Imana bafatwa mu maboko ya Satani. Imana irahari rero, iri kumwe nabo kandi izabaha imbaraga zo gusohoka muri uriya mwijima. Icyo basabwa gukora ni uguhereza Imana akaboko, ubundi igahita ibakurura bakafata. Kuva FPR yaza, izo zagatanya zabaye nyine zarazamutse, kubera ko baraje binjira mu rugo mu muryango, bigira umuryango ariko kandi atari umuryango, biyita umuryango, biyitirira umuryango atari umuryango, binjiramo ari nk'uko Yirimina yavugaga ari nyamunsi, ari ikirura, ari icyorezo. Noneho ubwo abantu baraje bati tugize umuryango, bashyizeho ngo igihango, ariko icyo gihango bashyizeho bazana abantu ngo barahire ngo kuri icyo gihango. Nyamara nemeza ko abarahiyemo ni bangahe bari bazi se iyo migambi n'imigabo bya FPR n'ibandi, kandi nyamara barahiraga bavuga ngo ukurikije ngo uko numvise cyangwa uko nasesenguye ibintu nk'ibyo. None se ni bangahe babaga babizi? Nta babaga babizi, ni ukubijyamo ikintu uza ukagenda. Baravuga ngo maze kumva neza imigabo n'imigambi bya FPR inkotanyi, ngo noneho akarahira yuko ngo natatira igihango azicwa. Nyamara nyakubahwa uhaze kidende, ntabwo nshaka guca mu ijambo, ntabwo nshaka guca mu ijambo, ariko mu by'ukuri ziriya ngingo umunani cyane cyane nkatwe twitwaga Abatutsi bumvaga guhana igihango na FPR ije gukora biriya bintu, mbona n'impamvu yo kwitanga. Abari bazi rero amanyanga yabo ari inyuma mu mutima y'ubugona n'ubuturi ntabwo twari tuzi. Ugize neza kunyongeraho ngako, kuko hari ziriya ngingo umunani koko, ariko noneho hakagerekaho n'ikindi kintu cy'uko FPR yaje nk'umwinjira. Umwinjira araza rwose akaza yigize umugabo mwiza cyane,
no abantu bavuye umugore bati ariko wa mugore we uri ya mugabo ati mwabaye muti bikafata igihe rero wa mugore akaza kubona ko wa mugabo arimo amumaze abana abana arabamaze agenda bakindura ati aba bana sinababyaye abavandimwe akaba arabamaze abakindura ababyeyi akabamara noneho bikaze kugera igihe rero wa mugore aza kubona ari kumwe na wa mwicanyi na wa mwinjira akibaza ati bite isazabigenza ati yamaze kumumaraho abana noneho asigaje wenda asigaje w'akana kamwe wenda hari n'abana babyaranye arabigenza ati biba ngombwa yuko umugore afata courage afata agira ubugabo agahaguruka umwinjira akamusuka hanze kibaho niba abona adashoboye kumusuka hanze kumusukira hanze biba ngombwa ko asaba inkunga z'abaturanyi bakamukubita yagize imana akaba afite nk'abasaza be wenda bakiriho baramukubita bakamugosora aha rero tufite FPR yaje yinjira iciriciriciriciri abantu barayitabiriye bayijyamo kuko bakurikije kwa kundi yaje ibaseduye mfite mushiki wanjye domina nyirakabano baramubwiye bati jya muri FPR kugira ngo agire amahoro ati ndakacika ikiganza ngewe ntabwo nshobora kujya muri FPR ese kuki ati aha ati abantu mutazi amabi ya FPR ati yaje yica abantu yishe ibyumba abantu yagiye yica hose hanyuma nkayijyamo ati ntabwo nayijyamo none ko uri mukora se uri visi merese urumva uzagira amahoro umugabo we baramufunze umugabo w'umufunguye ni njye nabaye wa mbere njya kubwira mushiki wanjye ariko wagiyemo ukajyamo mukagera amahoro bigutwaye iki ko FPR yarije ariko ipfa kudakomeza kwica niwujyamo wenda muzatuma muzayihumekera ubumuntu mutume kwica bihagarara ati ntacyo uzi ati barica buri munsi ntibigeze bahagarara kwica ariko noneho nutajyamo nawe bazakwica ati bazanyica birakomera ndesisita ajyayo ajyamo agezemo batirahira asohoka yiruka ati najyamo ariko byo kurahira biriya bintu byabo byo kurahira ndabyanze ndabyanze ati sinakubwiye aranga ubwo nyine umusaraba w'ubwo buratangiye ajya mu munyururu arafungwa agera gute ubungubu yirirwa aririmba bikira mariya yinjiye idini rya bikira mariya ndetse sinavuga ati FPR ni idini ry'abinjira ni idini ry'amashitani utarigiyemo agomba kujya muri rindi dini ajya muri rindi dini ry'imana ryo gusingiza bikira mariya sino ni ibyo nyine noneho rero navugaga nuko abantu bagiye bajyamo bakarahira hari abataragiyemo abagiyemo bakayijyamo bakarahira cyangwa se bakaba nyuma yaho wenda bakaza kubibona ko ibya FPR atari byo abo bantu njyewe ntagomba nenganya ahubwo ndabashima kuko badufasha kumenya iby'imbere ibyayo ibyayo mabi ya muri FPR iyo batajya kujyamo twese tukaba tuvugira turi hanze tudafite abantu babibayemo babitubwira twakomeza kwibeshya ko wamwinjira ari umuntu mwiza ariko barabibonye babona ukuntu uwo mwinjira yamaze abantu abeshya afite indimi ebyiri rumwe rucagagura abantu afite umutwe umwe urimo wica abantu wica buri munsi buri mutwe bwa butegetsi bwa FPR ntibirihutiwe kugira ngo mbere yo kubwotsa yo kumukubita ngo tubishwanyaguze n'abavantara tubirukane ni ukugaragaza ko nibavaho ntabwo hazasigara vide ntabwo hazasigara ubusa hari ubundi butegetsi bugiye gusimbura buriya noneho cya gisabo kigasugira kitagombye igisabo cyacu cya gakondo kigasugira naho ubundi hariya ibi bya FPR by'ubutarasizi yavugaga ntabwo ari igisabo ahubwo muvuga icwende ni icwende rya FPR ntabwo ari igisabo noneho iyo icwende rero ryabaye kuriya nta kundi nta kuryoza ntabwo biri kuryoza wararyoza se mu marya nawe ukagenda ukabumba iyindi nkoni
murakarama.